Man, si kubw'izo mpamvu njye ntabwo natuma babikora. My dog. Tugiye kumukorera Reka nkubwire. agashya, chérie, tumukorera agashya aga. Agashya. Ati Ubu ziri ku kiradiyo kiri kudusakuriza, uwo mukobwa umutatse gake ku buryo ushaka enda uri kubona mwana ngumukoze he Usuzugura abantu. Utarasoni ugira. Arifasha. Nyuma yo kuza irandaya muri iki gipangu utajya Iriya kuba sero kwibera wazanye nta waza n'isoni. kunkora ku ibere. Bwizwa. Ubundi iranshinze. Umva kamubwire sosite, kamubwire. Sosite sori, ntabwo akazi. Wowe urabona Hey! Mwisi. Hey! Hey! Ego man. Cyaze sosite arya nabi, chérie. Akana bro. Nisi umwana afite imyaka ingahe? Hey, nakubeshya. Mbora umwana w'imyaka 5 ukuntu yamwiherejeho. Ndebera. Ndebera no sinajya. Agere ukuntu angana. Reka mbwire, ntabwo uriya mwana yinjira. Ntabwo yakwinjira, chérie, ntabwo yakwinjira. Ye. Uruhinja. Hey! Stop. Hey! Nta soni ufite. Uyu mwana se? Wasose. Sister wawe ni mwana depo. N'uwaje muri rusange mushinzwe N'uje iki? kurera. Bite? Hey, chérie. Chérie, umwana ufite ibere riruta iryanjye. Igiye twinjira ase bite byawe? Mwinjira hehe? Ntisinzi n'iyawe. Umva se, reka mbaze umubwire bitera. Kabiri kamwe iki gipangu ari Twaretse icyanjye. nk'ibyo umwana. Kabebe bakwita nde? Mbese uyu mwana abona utari bumwice so watwanyuza. Wakwibariza he? Kwibariza. Chérie, ni ribi. Maze ushinzwe icyangwa? Kwita nde? Reka baratubwira dukumire icyaha kitaraba umwana. Cyahora jya hano turi kwicana se. Uyu mwana cyane. Bite? Kiriste, ikibazo n'umwana ubona afite ibere riruta iryanjye. Ariko Enda, maya. kora. Umva na aha, chérie. Ikibazo wa mutipe urya nabi, niyo subiza ibintu byanjye. Ni sister wawe cyangwa natanze kurera? Aje kurera. Ariko makutambwira. Noneho ndahwereye sosite wajyaga uzana ameze gutya, noneho uyu. Imba mutoraguye. Ariko se ubundi reka mbabaze, siwe ndi mukuru wanyu, ndi musaza wanyu, ndi so wanyu, mugenzura kuzema. Njye mfite ikibazo, chérie, uyu mwana afite imyaka ingahe? Aho musigaye mwinjira mu Baradufunze, reka mbwire akumire icyaha kitaraba. Uzi ko bazatwara igipangu cyose. Muri iriya nzu arasohoka ari muzima? Banza umbwire. Handi mwinjira bite byawe? Nese umwana tugatangiye. narwo azi gusubiza, nari ikinyabupfura agira, narwo azi gusubiza abantu. Sosite babarira. Wakijya wa mukobwa. Yego, reka dukumire. Ntabwo. Icyaha kitaraba, yego. Sosite. Chérie. We tujya. Mu nzira niyinjirire. Reka mbwire chérie, tere mbwire gato, urahita uratenguza umwana wawe. Reba. Christe, Nyuzwa. Ujya kunywa nawe ndakumena. Christe, uyu Jyana oya mbwira. Umva chérie, Urajyana. reka mbwire, niko se nkumiwe, ni inkumi ni inkumi yambaye Yesu. Mbese chérie, reka nkubaze, uyu muhungu uramuzi? Cyase ko yatuje. Umuhungu uramuzi wamuhereye uzi kwikingira uyu mwana ni inkumi. Mbese reka mbwire, nkuba guteye inda mama wawe wamubwira ngo uyu muhungu ari guhita agenda, ntabwo yayemera, umva. Urabona ko hatayemo ukwiriye ko hatayemo udusange. Mwebwe mubona hari inama zanyu akeneye, hari inama zanyu akeneye. Ndakavuga mu mujyi wa Kigali. Ubu turakwizi. Muve mu nzira niyinjirire, mureke kunzira. Aka kana. Umusore wanjye yambaye kwire, yambaye sani igisore muri ubu buzima mwene. Cyakoze muri ubu buzima kabisa murabana. Kasheze barakwese ngo aragukunda, uri uwa gatanu uyu munsi agiye kwiga cyaze sosite, ntucane radiyo. Kubita radiyo. Reka mbwire Akoze mu buzima busanzwe uyu nta mwana kintu mugira. shumi. Ikibazo cy'iki ko twe tuvuga? Mu mutwe muratekereza Cara mwari. gaheze umwuka waraye nese. Yewe nsigaye mbona musa naho mwaye. Ushobora kuba ku bwatsi igisore kigiye gusura. Nyine nsigaye mbona mumeze nk'aho mwaye. Igize inkumi do n'ishanga, reba. Ego. Urongera kumukoraho turaserera. Icyuki. Ese urashaka iki? Oya, tubabarire. Niba ashaka iki? Reka twivugire yewe. Gerayo niyinjirire. Birakara. Uvuga se uravuga bigenda biragerayo niyinjirire. Reka niyinjirire, waretse Reka kumbangamira. Igipangu cyacu kigira abana bafite ibyangombwa. Uyu Aha mwana ngaha afite imyaka simbamo. 18. Urabizi. Baba singuye. Akwereka irangamuntu. Uyu turamuzi. Nayitwereke. Akwereka irangamuntu. Ubamo sabamo yego. Niko nkubwiwe ufite irangamuntu. Wowe si umwana wa landlord bemeye. Mbese reka mbese ubu bagiye kubafatirana, nta nubwo baserebwa kwikingira, barakwiye bakingire. Reka bakubwire. Wowe ejo bundi wowe wazanye warikingiye wewe. Wabonye ari umupeti se? Wabonye ari umupeti? Uzarebe ugende. Tujya abatipe Njye nigeze muhagarara hejuru. Turi penalitipe bihagazeho. Gira Hey, bro. Ibere mu gakino yatuje, yacecetse, yabaye marayika inosa. Umva. Edi, Mana yanjye. Iki? Yesu wanjye. Mbega umuntu. Wowe iriya televiziyo nuyica babarira tugiye kumva sho. Nese bwira kariya kana. Nuse, Mana we. Aragaterura biragenda bite? Ariko mbega. None sose umva arangije Mana yanjye. Kaga ni sister we. Tipe. Ni akana yaje kureba. Ako nta nubwo ushoramari sister nababonye iyo mwihwerejeho. Shiri yasheze. Sositena arya nabi. Sositena arya nabi. Era urabyihanganira umwana si afite ibiro bingahe? Ako shumi ni mukuru, umwana ufite ibere ringana nk'iryanjye, mbabarira, nta ruhinja rumurimo. Rero reka mbwire, njye ntabwo natuza reka. Nuza ibiki? Njye iriya radiyo bacuranze ntabwo nabyemera. Tugeze bati sositena ukuntu ako kana uri kugatata. Agaheza umwuka agahinde gapfa tudatabaye, ati kuri mubi uriya ni umwana tudafatiranye yanamwica. Mana nakubeshya badusuzugura akana bazanye. Asema Ese ubu twebwe kariya kantu katurusha iki? Si nk'ibyo. Mani soste. Ubukobwa sinagenda kuruma aba ari bubi so Ese ukajya baturushije. gutoragura mu muhanda kadusize ajyayo. Mani soste nawe nsigaye mwanga si mani kubw'izo mpamvu njye ntabwo natuma babikora my dog. Tugiye kumukorera Reka mbwire. agashya sheri, tumukorera agashya aga Agashya. Ati Ubu ikiradiyo kiri kudusakuriza uwo mukobwa umutatse gake ku buryo ushaka Enda! Hey! Reka mbwire, tugende tumubwire azimye iriya radiyo ntidutume babikora. Soste. Ibyo ni ibiki? Tubabarire, umva tubabarire mu gihe uzi ko utatugezeho. Uriya mwana Witaza ku urakamenya. gakobwa Yesu we. Umwana ntibamena amatwi, iriya radiyo agomba kuyizimya, nayizimya sava turaza twicare twiyumvire filime, ako iyo atayijimije ntabwo arabikora do. Cyangwa agasore Cyangwa agasore kagenda. Ibyo bintu Urabona- uko ari bi Mana bide. Tugende mbabarira ntabwo yabikora, kariya kana wagira agaheza umwuka kareka kareka pe. Televiziyo tuyihuta tugaruka. Tugende. Umva vayo hano. Wanzanza. Funze umutwe se ndavuze ngo vayo hano, iri shyano ndavuze ngo vayo hano, yava hano. Waje wambaye gutya ndaya ziragwira, si umwana wicuruza angana gutya. Tubireke ngambwira rero wanyuzwe se? Yego yagejejeyo cyangwa ntabwo byaciye? Cyambwira wasanga ari imbwa atabizi nyine, mbwira ukuntu wabyumvira. Mbese urashobora kugenda? Mukoje ngo mufite ikihe kibazo? Ikihe kibazo hano niba urumva mbwira ukuntu winjira hano, twebwe randaya zijya zitwinjirana. Naje iwawe se? Wavuye we ntufungane umutwe nshaka nzamura amagambo ninde do asohotse yambaye isume ko nigize nkumva so ariko mwari mwatubangamiye n'iriya radiyo iyo azimya mwiyumvira ukuntu agufata, ariko se urumaraso rufite n'isumere guciye hano imbere y'iwacu uragiye. Hano urahishyura, bwira ukuntu uza ukinjira mw'iriya nzu ngo uri umugore we uri igiki? Dore ukuntu uhagaze neza utabumbye ayo maguru. Uri kuri aho ngaho se. Sose jombano mari isi warudu cyazi Imana iramwemeje wallahi. Mbese barumbwira aka kana kugahohotera ubundi bwira. Dore rero ikintu ngiye nanga, dore ni kimwe. Ni uko munyinjirira cyane. Kuki wamariye miriya radiyo koko? Ikintu ko namwe ni kimwe. Hega ego man, ego he. Isume. Nibyo se ndi kubona cyawe ako sositema wabaye aka kanya? Mbese chéri, urashobora kugenda. Ako se tambuka turebe, tambuka turebe, tambuka turebe, turebe. Ese Atambuka. murareba ukuntu yinyariye cyangwa yinereye? Ariko musigaye munyinjirira. Waza Nuko musigaye nk'umugaje mugenda mu ukora kabari. agasa n'akana. Ntimukinjire umuntu. Bakwinjira ibiki? Murafata umuntu mukamuhagarika ahangaha. Abo ese se- kuki wabumvise? Wakoreyeho. Kandi nawe warangirije. Ntabwo yakudushyira, mbabarira, ego Ntabwo man. ushobora kugenda. Uriya mwana nasohoka atahe, ibi ntabwo nabyemera. Ako se Triste. kino gipangu nacyo kivamo, ngiye kugira ngo aranyira. Ntabwo ndetse ubu nibongera noneho arasohoka ari umurambo. Reka mbwire uretse. Kaje muri iki gipangu kagenda nta n'isoni. Kugira ngo byampamo. Ntabwo. Ntabwo nyuzwe. Ugira ubwoba muri uwo muzima, mbega umuhondo. Ako siko natwe twagoswe, ni gute yamusubiza? Ariko agomba kuva muri iki gipangu uko abishaka kose, agomba kuva muri iki gipangu. Kristi, ntabwo nyuzwe, uretse ndaje. Ndaje niyumvire sha, ndaseka reda kwipfira. Niko soste. Urashaka iki? Bambwira. Ariko noneho ngiye mumaze kundambira, umuntu araba atangiye kwigira Tumaze kukurambira. Umuntu aragira ngo ariryamiye urashaka iki kuko? Ndashaka iki? Ese Ejo ntitwakwishyuriye ibishinga twebwe, ngende umugore wawe twe turagurira ku buryo twishyura. Njye se ukwezi kuze kwashize Iki? kwishima, ukwezi None kushize ibishingwe kwashize. Umva, shyira hano, twe ntabwo twishyuriye. Uzabwira abo yabahaye baze babe aribo Ese undi bayishyura. Kagashyano kari he? Ugasize. Karakureba se? Karandeba. Aho bigeze ngiye mumaze Kagomba kundende. kundeba. Ndabiyamye. Twishyure amafaranga. Ah, ndakwiyamye mwana. Yamaze kwibera. Sosite nasi kubona mwana ngumukoze he, ngumukoze he, ngumukoze he? Wese usigaye usuzugura abantu. Utarasoni ugira. Arifashe. Nyuma yo kuzanira indaya muri iki gipangu utajya Iriya kuba shyano kwibera. wazanye Nta ntiwoza n'isoni. kumara ku ibere. Bwizwa. Ubundi iranshinze. Umva kamubwire, sosite kamubwire. Kandi ukamara ku Ariko ibere. ubundi muranshaka. Sora ririya shyano ritari nataha. Ntujya kubazana indaya muri iki gipangu ngo ujye no gukora ku ibere. Yayizanye mu cyasi cyane cyane. Akana, yewe. Ukamara ku ibere. Hano, vayo hano, vayo hano pe, urebe. Indaya yawe. Ino Ntabwo tumara ku ibere. Ceceka wanyana y'imbwa. Ndumara wakiye. Umukozi Ino ntabwo wishyura amafaranga. Kimeze. Rwose Sora irashinze itaha. Kandi ntabwo tuyishyura, akana, akana. Amafaranga mwishyura y'ukwezi Ukamara ku ibere uyakoresha. nta soni. Wayirukanye amezi ingegero ukazi. Kamubwire. Bakwirukane. Tutagufatanye chéri. Ceceka nawe, ceceka nawe, ceceka, hagarara. Wambwire ibintu amaze gukora. Ngo 60 wari makeya wowe. Hagarara. Gasuzuguro. Hagarara. Wavuze ntabwo ndi kukumva se? Ubu urareba ukavuga ngo hagarara hariya, urukemure kuko sinuzane wowe uzizana mu rugo rwawe. Ndaburana nawe iwanjye. Iki? Enye. Bwira ndakumva, uhamagara ari ibiki ari Ijyanye. Hagarara. Uzi indaya yazanye? Akana katujuje n'imyaka. Cecekaho, ceceka. Iwanjye abapangayi banjye murimo murababuza umutekano musakuza. Suisse wazanye ikiraya. Turazi umutekano wacu dukora ku ibere. Banza wumve ibintu nakoze. Indaya y'umwana. Ku ibere nta soni. Sositeni. Jya gukora kuri kariya Iminsi ibura ni ukwishyura ugende. Yimereza, ariko mbere y'uko uyishyura babanze nanjye banyishyura amazi bamenyeho. Iminsi Agasaku mufite abana kwishyura ntega amatwi ugende. yandi rodi, ntega amatwi. Urusaku banyiriza ku muryango urabinyishyura, amazi bamennyeho ndaguca inyishu yabyo. Nta mutekano kigiye hano mu gipangu cyawe. Rega ni buriya buraya. Kandi wibuke neza ngewe ntabwo njya nkuraramo ideni, ubimenye. Waduhaye amahoro. Izi nizo hasi ubundi ngiye mfana iki nazo? Muvugire hasi mwese, muvugire hasi. Hasi bice, ariko ureba ibi ngibi ngo niceceke. Hagarara aho ngaho. Ndangiro n'akazi. Muceceke mwese saho ngaho mugeze. Muha inzu nawe, muha inzu. Mwasezeranyije ko mutazagira uwo mubangamira muri iki gipangu cyanjye, murimo murabitandukira. Ninde wabangamiye? Ufite ikibazo kibi. Njye yarifashe araza nkora ku ibere. Ikindi kintu Aranatubanga. njye reka mbanze ngire igitekerezo ngira radiyo Uretse dushaka. nyuma y'urusaku mwateje hano sinkeneye urundi. Kandi Muze uranamukoze tujye mu ku nzu ibere. tuganire. Nta Aya kibazo, mazi twinjire. nyimenya. Tujye mu nzu. Twinjire, njye ntabwo igitekerezo cyanjye ibintu byo kuzana Nanjye abana reka b'abantu. nkubwize ukuri. Kuzana abana bagataka, bagataka. Ntutamere amafaranga yanjye do, wallahi ntabwo izi nyana z'imbwa zawe banguka ubikemure uru rubanza, vayo ingegera we. Bangayi baragoye. Ntabwo yatuzwe, uragira ngo are ku ibere ntuze, ntabwo nabyumva. Ko Sibyo, tuyishyurira urumva da? ari byo. Ni umupangayi mugenzi wanjye arishyura, nanjye natwe tukishyura. Nta soni, bikarerwa. Azazana umuntu bw'ubwana muri iki gipangu. Hano se twe turi imfubyi zirera abantu? Kwifata twamura ku ibere. Si undi yakora kwira ndayaza. Uretse tuzi. Sandi Rode, yumva neza mubwira. Mutuze. Ikintu kitwicaje hano kugira ngo ibibazo mufitanye bikemuke, sibyo? Sinkumva ijereri jereri zituruka zijya ziva ziza. Ndahera kuri mwebwe, simwe mwareze, mufite ikihe kibazo? Ugere vuba. Ikibazo dufite, njye nta kuntu njye ndi umugore warantereta ku buryo nkora ku ibere. Nurondogora, ndashaka kugenda agira vuba. Njye ikibazo mfite ni ukuntu Watuje. nkora ku ibere nkawe yanshatse njyewe. Biturutse ku ki? Bishingiye ku ki? Biba byagenze ute? Njye ndasohotse ngiye hanze mu bitaro, naje yambaye n'agatuza, baraje amfata ibere ryanjye kubera iki? Ntabwo Sandi Rode, wareka nanjye nkisobanura. Wacetse aho ngaho. Reka, reka. He. Ikindi kibazo dufite, Yego. twebwe baratubangamiye. Ni gute azana abana harakirwa bakaraba badusakuriza? Abana Abana nzana batujuje Ceceka, imyaka. ceceka, ceceka wumve. Basi bajya banacuranga radiyo ntibakatubangamire. Sandi Rode, mu mwanya njye nisobanure. Ufata radiyo ukamariyamo akana gato akagahari komana we. Baceceke. None se umwana yazanye? Si twamwumvise, namwe muvuge twumve. Aba bakobwa si ubwa mbere mbakuregeye ngewe, urabizi byose ndaza nkabikubwira. Abakobwa umuntu umushyitsi araza kunsura bagasakuza. Abakobwa umuntu arinjira mu nzu yanjye bagasakuza. Abakobwa ndatambuka bakampamagara, noneho bagere n'aho ngiye bamenaho amazi. Ese inzu yawe mbamo ntabwo nkwishyura? Nyiberamo ubuntu, nta mafaranga nkuha buri kwezi. Ngiye ndashaka unsubize amafaranga nkuha n'ayiki? Ahangaha mari nk'uri muri gereza. Twambwiye ngo musubize. Nsubiza. Reka musubize. Nsubiza pe. Mu gihe wampaye amafaranga yawe, uha inzu ukayikodesha, sibyo? Nkafata n'umutekano Tuza wanjye. gato. Umutekano mu gihe utabashije kuwiha, sibyo uzawukuzanira. Bansanga buri munsi, bansanga iwanjye, hari uwo Ibyo bibazo ndasanga ibyo bibazo munafitanye, Ndangire. ndashaka ko bikemuka. Reka njye mvuga Ubundi akantu. uretse gato, ubundi uwo mukobwa mwebwe murimo muravuga ari he? Wase. Ese ni uwabo, ni uwabo, birabareba. N'agapeti bya hatari. Hano turi iwanjye. Turi iwawe, turabizi kandi turakwishyura. Sandi Rodi agiye Ukazana. gusobanurira abantu mu nzu Reka yanjye. maze. Nta mukobwa uhari. Tuzasubiramo ubuntu. Nta mukobwa uhari. Ntabwo twaje guturana na Rogi, urabyumva neza? Nta mukobwa uri mu nzu yanjye. Sigaho. Nta mukobwa. Kuko mu gitondo inshuro umukecuru saa sita igiki Noneho gukora mu mwana ntabwo Rebera. tuzana, ntabwo twe hano na Rogi. Ese Niba ubundi mwarazizanye, inzu ntabwo mwishyura ngiye ngo nkore ibyo nshaka. Uzaza umutatsa, utubangamire. Icyumba cyanyu kiteganye Mwese n'icyawe. muceceke, mwese muceceke. Randero, wampaye ijambo, watse kumureba. Ibaze uwo mwana. Ngo ari mushiki Ubu afite imyaka 10 n'ingahe koko? Ngo Ari kuki? mushiki wanjye. He. Wamutatsa. Yambaye isume. Hey! Gukina. Bakinaga. Mwaba muri gukina. Kuko ari mushyari komana we. Mucana radiyo. Uzanzana igisore mu bakazaza wanjye. Ni muze no kwihishira. Sohoka, genda, sohoka. Cana iribi ngandebera. Bagiye bazana Randero, baramubaza akabazo kamwe, ihangane. Nyuma uretse Ah, reka nanjye mbanze nyuma mubaze y'ibyo kamwe. wahakanaga. Reka mbanze mubaze ikibazo kimwe, reka mubaze ikibazo kimwe. Icya mbere, cya mbere, cya mbere, cya mbere, uduhereza inzu zawe tukakwishyura amafaranga, nta n'umwe uba ubashije kuvuga ngo agukate ku byo atazemererwa kuzana. Wowe uhera he uvuga ngo inzu yawe ngo bayizanyemo indaya, bayizanyemo ibiki? Aba bantu barambangamira. Ngiye mwishyura amafaranga buri kwezi, sindayararana na rimwe, ariko wowe ntabwo wubahiriza Wivunika. umutekano wanjye. Wivunika. Mwa bakobwa mwe rero, ubundi nari nzanye no priya nje kuyibaha. Igope, bagende bave hano. Musohokane n'ibyanyu byose. Bagende bave hano. Inzu yanjye ntabwo yabuze abantu bayikodesha. Ukwezi tukurimo seda. Mwitongana mwebwe. Nta kibazo. Please. Inzu yanjye ntabwo yabuze abantu bayikodesha, ariko kubera ko naje nkasanga Sositene nawe si shyashya. Twese duhereze rero. Gute kandi bansanga iwanjye mwishyura? Ubwo se ubwo wicaye iwawe wishyura? Umva umuti w'ikibazo rero, umva umuti w'ikibazo. Wanasohoka. Aricyo cyari kinzanye hano ngo nyemure. Wanzegeye aba ngaba umbwira ko badashobotse, Ego. ko bakubuza amahoro Pe. ubu aka kanya ibyo mboneye hano nawe urabyiboneye, sibyo? Banza wumve. Umupanga yemerewe uburenganzira Banza buri kintu wumve. cyose, usibye urumogi. Banza wumve, bari kukurega ari uko Hari utabakoshereje. umuntu nishe landlord. Guhera aka kanya, habe kuri wowe habe no kuri uyu, mwa bakobwa mwe, ntimuzongere gusagarira umuhungu. Bandeke pe. Uyu muhungu nawe ntuzongere gusagarira bano. Basagarira ryari se, usibye Banza kwitata wumve. umuze Ariko iyo kwibere? iyo uzana indaya ugacuranga ukazitanga Tuza. Reka mbwire. Landlord, Zihari. babwire bacike Bazana nkubwire, babwire tuje bacike kugira ngo nkubwire, tuze. babwire bacike Ntabwo nkubwire ijambo rimwe ryonyine: njye nemerewe kwinjizamo umuntu wese nshatse. Saa sita Niba nijoro. ubyanze, uzampe Iki? Natwe Landlord yimuye. twemerewe kuvuga amagambo dushaka yewe. Umva, hano nicaye iwanjye, wasohoka. N'izo ntebe ntabwo ari Umunsi izo wicaye. ninongera kugaruka muri ibi Aho bibazo, usohokana na landlord. nzaze Ubana mwaze. n'izo mbwa zawe. Twaje. Rero ikintu kiriho ni kimwe: sinzongeye kubona ingegera n'imwe ivugira ku Nawe gipangu. uri imbwa irya umwana. Yewe, ikintu wamwanga akazi Genda. Koko bro. Genda. Bwaragumiwe, bwabuze. Oya, urya nabi. Wari wabona abatifu Mwebwe muzajya mupfa mutanashatse, mwangegera. Genda bacyure Kadafi. Wari wabona abahungu baturya mbere yo kuvuga gutya? Ntabwo si ibisaza se bikura mu